mwenye kurise wimisha imana imuri erega sina kure kura sina kure kura sina kure kura erega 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 sina kure kura sina kure kura sina kure kura erega Haleluya. Eh naje magazano shime mana. Sikenshi, sikenshi magara hano ndi gushima kenshi. Dushima wenda turi kuririmba. Ariko kuvuga ngo mpagaze hano ndi gushima gutya. Sikenshi. Rero ndashima Imana ko yanyemereye kuba hano hano. Mbere yuko ntangira muri Bibiliya hari jambo rivuga ngo mushaka ubwami bw'Imana. Mbere na mbere ibindi byose ibindi bisigaye muzabyongererwa Imana ishimwe cyane Amen nuko abantu nyine tuza twitiranya ibintu tukabanza ku bindi ubwami bw'Imana tukavuga ngo tuzashima ruko bya bindi twabigezeho tugashaka ubwami nyuma y'ibindi byose ariko Imana ishimwe ko yaduhaye kuyimenya ikagenda iduha n'ibindi zo muri ubuzima muri kicumweru gishize nabonye neza y'Imana Imana yangiriye neza nagiye gukorera perime uruhusha rwo gutwara yari inshuro ya mbere abandi bakora kenshi gatanu icumi nahuye na benshi noneho nagiye gukorera Nyamagabe ni kure cyane sinari mfazi ko waresha nashutswe niba ari no gushukwa niba ari no kugira gute n'umwarimu wanyigishaga arambwira ngo hariya genda uhageragereze si impazi nta muntu n'umwe nziyo ndavuga okay niba ariho ziri kuboneka kangende nyine nje kuyifatirayo ntanahazi naho naraye ni papa wahandangiye kuntu ntari mfazi rero ndashima Imana ko mu bantu barenga ijana na mirongo bakoze abayibonye gusa ni umunani nanje nza muri uwo munani Imana ishimwe cyane ikindi nshima Imana ndashima Imana ko kandi muri iki cumweru kuwa gatanu nakoze graduation twara graduatinze now I'm a certified a civil engineer in construction. No, ndi umu engineer nyine wemewe n'igihugu bifite certificat wabihawe na kaminuza nkuru y'igihugu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyo ni imigisha igeretse ku yindi ni ubuntu bw'Imana tugenda tugirirwa amanywa na nijoro. Namenye kuri se w'imigisha Imana imuriye erega sinakurekura Namenye kuri se w'imigisha Imana imuriye erega sinakurekura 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 Erega sinakurekura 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 erega sinakurekura Imana iba umugisha Mwami Yesu Turagutegereje mwami Yesu Uzaza kw'imigoma ya Bona wera basa mugwa Basa mwami Yesu Ba
Bagendaga baririmba bafite umunezero Bonabera basamugwa Basama mururi Bagendaga baririmba bafite umunezero Mwami Yesu we Woo!